Yes, reka mfate uno mwanya nongere nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates boneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu ariko kandi ngira ngo murabizi ko weekend yatangiye boneraho rero gukomeza kubifuriza intangiro nziza za weekend ndagira ngo twihuse cyane tunyarukiye ku makuru ashimishije cyane by'umwihariko kuba kurikiranye amakuru yabiciye bigacika dore ko ari n'amakuru yagaragaraga ku rupapuro rwa mbere rw'ibitangazamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga n'amakuru yagarukaga ku bugome bukabije bwakozwe n'umuhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza no mu gihugu cy'u Rwanda witwa Sano Olivier abukoreye uwitwa Cadette bidasubirwaho amakuru meza mbazaniye nuko mu kiganiro uyu mukobwa nyuma yo kwibaruka imfura y'umukobwa Cadette yagiranye n'itangazamakuru yavuze ko Imana yamushumbushije kandi ko ashimira abanyarwanda bose bamusengeye ndetse akaba yarabashije gushakana n'umugabo yifuzaga kandi umunyuze dore ko ari n'umugabo ukomeye cyane ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko ni umuyobozi kandi arifite ku buryo buhagije sibyo gusa ahubwo akaba kuri we avuga ko ari iby'agaciro gakomeye kuko ngo n'igihe yaba atakiriho umwana we w'umukobwa azitabwaho neza kuko azaba afite se w'umuherwe ni mu gihe Sano wahemukiye uno mukobwa we akirimo kuririmba urwabonye hano mu mujyi wa Kigali ku buryo burambo rero katugaruke kuri aya magambo akomeye cyane Uwera Karine cyangwa se Cadette yongeye gutangaza mu bitangazamakuru nyuma yo kumara kwibaruka umwana we w'imfura y'umukobwa anashimira abanyarwanda bamubaye hafi ubwo yagwaga mu kantu Sano Olivier amubwira ko batagishoboye gukomezanya kubw'impamvu icumi uyu musore yamweretse tudatinze ku buryo burambuye reka mbagezeho ibijyanye n'ino nkuru nziza cyane turebera hamwe aya magambo akomeye cyane Uwera Karine yatangaje ariko nkwibutse ko usibye rero n'aya makuru avugwa hano muri showbiz hano mu gihugu cy'u Rwanda tukugezaho n'andatandukanye haba muri politike siporo ubumenyi imyidagaduro udushya udukoryo n'andi menshi utasanga handi gukomeza kubana natwe rero muri aya makuru yose biroroshye kanda subscribe hasi mu magambo atukura wizere ko gatanu kuri gatanu uzajya ubu wamirimo kubona izo nkuru zacu zitandukanye ku buryo burambuye n'aya makuru avuga ko uyu mukobwa Uwera Karine anyuzwe ni nyuma yo kubona umusimbura ndetse n'ikiganiro tugiye kuba tugarukaho uyu mukobwa Cadette wibarutse umukobwa w'imfura ye ni nyuma yo gutandukana n'umuhanzi Sano Olivier Uwera Karine uzwi kandi nka Cadette ari mu byishimo bikomeye cyane nyuma y'uko yibarutse imfura y'umukobwa n'umuyobozi ukomeye cyane hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika atifuje ko amazina ye twayatangaza muri no nkuru yacu ni Karine yibarutse ku itariki nyekana 2020 mu bitaro bya St Lakes biherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma yo kwibaruka we n'umugabo we bari kumwe mu bitaro umwana wabo akaba aravukanye ibiro bine bahise bamwita amazina ya Nola Tasnim ni mu kiganiro uno mugore yagiranye n'itangazamakuru Uwera Karine yavuze ko afite ishimwe ku Mana kuko ngo yamwigaragarije igakuraho igisuzuguriro cya Satani yari yatewe n'uyu musore Sano Olivier yavuze ko yibarutse umwana mwiza wazanye ibyishimo mu muryango akaba imfura ye azatetesha mu buryo bwose bushoboka aha yakomeje agira ati nuwanje n'umugabo wanje akarusha noneho n'uwa mama Cadette umubyeyi wa Karine ni byose kuri twebwe umuryango inshuti abavandimwe dufite amashimwe ku bwanura wavutse ndashimira cyane inshuti abavandimwe n'abanyarwanda bose bambaye hafi mu bibazo ndetse bakanyizeza ko nzabona umusimbura none koko Imana yarabikoze mwibutse ko Uwera Karine cyangwa Cadette yavuze ko yatunguwe no kwibaruka imfura ye se w'umwana akiri ku bitaro akavuga ko ari ikintu cyamukoze ku mutima cyane kandi ko amushimira bikomeye cyane uyu mukobwa Karine yavuze ko atabyaranye n'umunyamakuru nk'uko byatangajwe ndetse ko se w'umwana babyaranye atifuza kuvugwa mu itangazamakuru uyu mugore akaba yavuze ko atakurikiye imitungo kuri uyu mugabo dore ko ari n'umuherwe ukomeye cyane babyaranye ariko kandi ngo ni byiza cyane kuko igihe uyu mukobwa azaba atagihari
Uyu muherwe azita ku mwana we babyaranye. Yagize ati igihe nzaba nakiriho azamwitaho kuri buri kimwe, ati kandi twese dushoboye kumurera, ndashimira Imana cyane. Aha arakomeza agira ati n'ubuzima bwe bwite, gusa ndashimira Imana kuko n'umugabo wujuje byose nifuzaga, arahagije mu buryo bwose bikwiye ku mugabo, ndanyuzwe cyane. Mwibutse ko mu ntangiriro za Kanama umwaka ushize 2019, Cadette n'umuhanzi Sano Olivier bihariye urupapuro rwa mbere rw'itangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga zose za hano mu gihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe uwitwa Sano Olivier yasohoye ngo ingingo icumi yashingiyeho ashyira iherezo ku rukundo rwe n'uyu mukobwa Cadette bari bamaranye imyaka irenga itatu. Ni mu gihe kandi nk'uko byakomeje gutangazwa n'uyu mukobwa Sano Olivier, ubuzima bw'icyo gihe bwari bushingiye kuri Cadette, dore ko guhera ku byo yaryaga, kwambara, inzu yabagamo n'ibindi byose byakorwaga n'uyu mukobwa wakoraga amanywa nijoro kugira ngo azabane neza n'uyu Sano Olivier. Cadette yavuganaga akababaro akavumira kugahera uyu Sano Olivier wamwanze hashize igihe bavuye guhamya isezerano ryabo imbere y'amategeko y'igihugu cy'u Rwanda, ndetse kubakurikiranya amajwi yasakaye ku mbuga nkoranyambaga uyu mukobwa yananyuzagamo akarira. Cadette ari hano mu gihugu cy'u Rwanda yaganiye n'itangazamakuru, ndetse dutangariza ko yatangiye ubuzima bushya nyuma y'uko atandukanye n'uyu musore Sano Olivier wamuhemukiye, yahaye urukundo rwe rwose kuko ngo yumvaga ari umusore mwiza kandi ukorera Imana, dore ko yanirwaga hirya no hino mu nsengero avuga ko ari umukozi w'Imana uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza, ariko ni nyuma aza gukora kiriya gikorwa cyanatumye Abanyarwanda benshi barakara bagenda nabo bamuvumira kugahera. Bidasubirwaho rero nuko kuri ubu ngubu ibyishimo mu nshuti, umuryango n'abazi iby'urukundo rwa Sano Olivier ndetse na Cadette ni byose ni nyuma yo kumara kumenya ko yibarutse imfura y'umukobwa amaze gutandukana n'uyu musore ngo ni Sano Olivier wamwangirije umutima. Uwera Karine akaba we yanavuze ko ari mu byishimo bikomeye cyane nyuma y'uko Imana imushumbushije uwari waramwangirije umutima, ikamuhereza umugabo wiyubashye w'umuherwe kandi umuhagije mu buryo bwose bushoboka. Mukomeze mugire ibihe byiza, by'umwihariko kubakurikiranye aya makuru mukomeza kugenda mudusigira n'ibitekerezo byanyu hasi, mutubwire uko mwakiriye iyi nkuru nziza cyane uyu mukobwa Uwera Karine ashyize ahagaragara. Nge nk'ibisanzwe ni mu kanya gato cyane ngarutse nkomeza nkugezaho n'andi makuru atandukanye.